Yego, ikintu ugiye kumufasha ni iki? Ni ukumufasha kuvura nyina, kumufasha imitungo yabo ngo ntayo bakigira. Ibyo bintu ndabimukorera uko byagenda kose. Imitungo yacu koko ubu turayisubirana? Mama ntabwo yemera ko arwaye. Bambwira turarwaye, tureka reka abana b'iyi minsi mwaranasaze se. Dore ari umupfumu. Muri aho? Muri aho. Ese hari ikibazo kuvugira hejuru? Hari ikibazo? Wese Wikanze uyu iki? Ni ikanzu uyu muntu ndaha wahindutse ntazi ubwoko. Eh? N'umupfumu. Ntabwo ari umupfumu. Uyu ni umuganga gakondo. Uyu ni umupfumu. Ni Uyu dogiteri. Abakobwa banjye bagiye kuzana umupfumu mu buhe buryo batanambwiye? Eh? Eh? Ese muzehe urimo kugira ibiki? Mwitonde gato, arakira. Muzehe. Muzabwira. Umumura arakira. Kuri ibi bintu mwazanye hano nibi. Niwe wabikoze. Ni njye wabikoze se? Si umugore wanjye? Itonde, itonde. Muzehe arakuri, muzakura umwicanyi. Muzehe, uravura cyangwa wica abantu? Ngenda avura. Nese kuki ukoze ibi ngibi? Ubwo gasore. Oya, ni mumubwira. Kambaze gasore wanjye, gasore, gasore, nta bintu, nta nyamaswa yishe muri uru rugo ndi kubona neza mu maso yanjye. Babarira basi. Jya imbere. Oya, none Babarira nyizane. Enye. Yizane. Cameraman, ndetse cameraman, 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 ngwino. Irahagana. Muzehe, imbaraga. Iri he? Dore inzoka, dore inzoka, dore inzoka, dore inzoka! Kare kare kare, reka reka reka, dore inzoka kiriya gitaka kiriya. Umva, ahita afatana n'ibyo. Ntabwo wemeze. Uhita ufatana n'ibyawe. Ntabwo wemeze. Mugabo. Mama, ni ibi bintu. Mugabo. Dore Icyo ni bana banjye, ibyo yankoreye ni ibi ngibi. Wari ubizi ibi ngibi se? Ntabyo nari nzi. Nyine mwe. Yes, ibihe byiza aho dukurikiye, aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Twizere ko mumeze neza. Hari impamvu duhari, hari n'impamvu duhagaze hano, hari n'inkuru ziba zigiye zitandukanye tuba tugiye kubagezaho byinshi na byinshi. Mwari mumwumbuye mu muvumburo cyangwa muri gitumo kubera impamvu zigiye zitandukanye. Hari umukobwa muri ino minsi tumaze iminsi tuganira, ndetse no mu biganiro bigiye bitandukanye twaraganiriye. Aba ari byiza kumenya ngo uyu no muntu ataha hehe, uno muntu aba hehe, ese iyo umenye haba abaye hate, gahunda ze ni izihe? Ariko ntabwo nje nk'umuntu uje kumusura. Kwanza mbanze nsuhuza abantu bari muri Oman, abantu bari muri Saudi Arabia, abantu bari muri Burundi, abantu bari muri Canada, abantu bari mu bihugu byose by'isi, ndetse n'abari mu misozi igihumbi igize u Rwanda rwa Gasabo. Aha ngaha mpagaze, umukobwa ejo bundi yarambwira ati: "Ishyaka manager, urabizi ko duhurira muri byinshi bigiye bitandukanye." Mu kiganiro twakoze urabizi byinshi navuzemo, na benshi bamuteye utwatsi: "Umukobwa nk'uyu nguyu kuki atitwara neza? Ese abakobwa nk'aba ngaba barakwiye mu Rwanda rw'iki gihe tugezemo?" Ariko yampamagara arambwira ati: "Ishyaka, burya bwose namaze igihe kitari gitoya ni mu gihugu cya Oman. Maje kugera muri Oman, nza kumva inkuru." Mu myaka 2, 3 yari ahamaze, aza kumva inkuru imubwira ko papa we yitabye Imana. Ntabwo wabonye uburyo abasha kuva muri Oman agaruka mu Rwanda. Ariko nyuma yaho yambwiye ko yagarutse, hari hashize amezi 6 nyuma y'uko se apfuye. Yaraje asanga se yitabye Imana, ariko yahasanze se wundi ari kumwe na nyina. Mu Kinyarwanda gikomeye ntabwo nabivuga ko bisobanutse nabi. Ni ukuvuga yasanze nyina yarinjiwe n'uwundi mugabo. Yari afite ibipangu byinshi, yari afite abana babiri bonyine, yari yarasize murumuna we. Ni abana babiri b'abakobwa. Murumuna we yari inaha, nawe ngo yakoraga akazi kari aho ngaho. Ariko igihari kumungura bati: "Ngwino nkuhe amakuru, ngwino isi yose imenye akarengane kabera mu ngo zigiye zitandukanye, imenye akarengane k'abantu baribwa amasambu cyangwa imitungo cyangwa inzu, kubera ko hari abantu baba bari baragize gute, baba baragiye mu bapfumu, ugasanga umuntu bageze gute, umuntu baramuroze, imitungo ye yaragurishijwe, cyangwa umuntu afashe imitungo yarayikubiye." Yampamagaye arambwira ngo ku isaha saa 7. Hari umuganga wasuzumye mama we asanga nyina baramuroze, bamaze kumuroga uwinjiye nyina, ubwo twamwita se sinzi byanyuma ikinyarwanda cyawe cyambaye iki, bisanga wa wundi winjiye nyina yaruze nyina kugira ngo imitungo ayigarurire. Binarangije imitungo yayiyandikishijeho ku murongo wa telefoni. Umukobwa yambwira ati ukata aha n'aha n'aha, nigeze kubaca rimwe, arambwira ati nuhagera umbwire, kuko yambwira ati nta kintu muganga akora ntarahagera. Ese koko birakwiye kuba umuntu yaza mu mutungo ya so na nyoko akayigiriye? Yes, allo, bimeze bite? Sawa. Nakatakase mpaka ikirenge kigiye kuvaho. Umva se. Ah, nirajya kwa tw'amazi nazamutse. Komeza uzamuke aho gato kanze nkurebe. Ngeze ahantu ari igipangu cy'amatafari n'akazu k'aka etaje kameze neza. Ni hehe nawe? Cyo nzamuke hano mu ishyamba. Oya, uzamuke, reka nze nkurebe nanjye. Okay. Nkomeze nzamuke cyo mpagarare? Hagarara. Okay. Abadukurikiye mu bice bigiye bitandukanye, arambwira ati hagarara, ndahagarara aha. Ariko se gute umwinjira wa nyoko yakitwaza wenda ibirozi? Kuko yavuze ati njye natanze amafaranga, barangije bagira gute, barangije muganga arambwira ati mama wawe baramuroze, amuha gahunda. Kobwa ndazamuka ati umusa ni mwebwe gusa neza se wangu. Aha ngo bazanye umupfumu se yavuye mu biro bye za sino niko tarawe tarawe akora igihe uzajya uhora unshitura. Reka nkubwire rero, naravuga n'ibyindi, mpereza nyine, mpereza orombeshya sha, duhurira ku mateleviziyo abadiaspora bajya amafaranga, eh? Ntabwo nari mazi nyine, ndahaje kandi maje ntaje mu nzira nziza, nje gushaka amakuru. Kandi nanjye n'ubundi mpamvu naguhamagaye nuko twari Iwanyu ni hese? Ni muhano muhano muri kino gipangu se murakodesha? Komeza uvuga. Nta kuntu yahise nta kuntu yahise andeba. Hano ni mu rugo, ntabwo mukodesha. Wampamagaye rero nk'umuntu tuziranye, mfate kano kaboro kugira ngo abantu badukurikiye baze kukumva, ariko urateye. Atera. Ni za nkoko z'iponde. Nateye. Ariko umaze igihe zakuvuyemo. Oya sha. Ese wampamagara iki igihe n'abadukurikiye? Dore kameramani ngo Eh. ngo terawe. Umva se. Ngaho mu masitori tutarinjye. Gusa ikintu naguhamagariye se hano, njyewe nagiye muri Omani, barampamagara ngo papa yapfuye, mbura ukuntu nza. N'igihe mbona yuko nza mpageze, nsanga ngo mere ngo yarashatse. Uryamana na mama wawe? Gusa ni muka papa. Mukasa wari umugore. Ubwo nyine umugabo ni muka. Ni uwinjiye nyoko. Ubwo se Ubwo ni mukanyoko. Ubwo ye ni mukanyoko. Akabi gaseka, abantu mudukurikiye, akabi gaseka nk'akeza. None se ikiduhagarikiza aha ngaha, ikintu nyamukuru kinzanye noneho? Ikintu kituzanye nyine, naraje nsanga yashatse uwo mugabo, arangije afata ino mitungo yose ayimwandikaho. Nshaka kumenya ni iyihe mpamvu yabuze ubwenge agafata umugabo ashatse akamwandikaho imitungo yose. Arambwira ati muganga aravuze ati nyoko baramuhubitse. N'ubu muganga arahari. Ariko uwo muganga ni mubi bya danger. Ngo bajyanye ifoto, ujyana n'amazina, ahita bati ntureba. Arabikora. Ese muganga arahari? Arahari. Cyangwa ntakererewe? Oya. Murumuna wawe se ari he? Bose bari mu rugo. Murumuna wawe? Arahari. Mama wawe? Nawe arahari ariko ntabyo azi. Umwinjira nyoko? Nawe bose Bari heza? Bose bari mu rugo ariko nyine ntabwo babizi. Tugende ngo tugende, icyo nshaka ni muganga nyiramangu. Ariko ijambo ukoresheje ni ribi. Kubera mama. Ese batatwumva yewe urujwi rwanjye abantu bose nimuhariya dukomeze. Vuga gake. Ni muganga ari he? Muganga arimo hano. Nibanza winjire, bari abaganga nyamati, mbanza gusoma iduwa bisomera abaha. Hey, sister. Uranzi? Ntabwo muzi. Hey. Nama. Meze bite? Nta kibazo dufite rwose. Uhagaze nk'umuntu uhagarariye mu ngabo z'ibisumbi, ariko nabanje Imana. Ntabwo ari ingabo z'ibisumizi. Njye nabanje Imana. Si n'ibisumizi gusa ahubwo, yego. Ni ingabo z'icyugu. Ntabwo nabona uko mbikubwira, ni ingabo z'isi yose. Aba bana se muhagarariye? Abana ni abana tuba turi kuganira, yego. So wambaye ibi ngibi ariko urimo kuganira. Ntabwo ari kuganira bya bindi, ni ibyo bari kumpanuza nk'umuntu mukuru. Tubwire impamvu uri hano. Impamvu uri hano? Impamvu uri hano, ibindi ndabikubaza nyuma. Yego, impamvu uri hano rero, umwana umwe muri aba ngaba. Bakubwiye ko ndi buze, ngira ngo urabizi. Babimbwiye kuri buze. Umwana umwe muri abo? Umwana umwe muri aba ngaba. Ubwo ni uwuhe? Ariko bose bakaba bavindimwe. Ubwo ni uwuhe se? Cyane ndavuga uyu nguyu uba mu bihugu byo hanze. Yego, umwana mu bihugu byo hanze, nafashe ibikoresho byanjye, kuko mfite ibikoresho ngewe ntuma hirya no hino ku isi. Yego, ku isi nkabituma. Ubu studio zawe zaje hano? Yego. Waje gukora iki? Ikintu naje gukora hano, naje mu butabazi bw'uyu mwana. Waje kumutabara? Yego. Nk'Imana ye se? Oya, si nk'Imana ye. Umucunguzi we se? Oya. Nka papa we nyine se? Utubwira impamvu nyine waje mu butabazi gute? Naje mu butabazi, uyu mwana yahuye n'ikibazo, kubera ko aba mu bihugu byo hanze. Yego, ikintu ngiye kumufasha ni iki? Ni ukumufasha kuvura nyina, kumufasha imitungo yabo ngo ntayo bakigira. Ibyo bintu ndabimukorera uko byagenda kose. Uzi imbaraga zawe, imitungo ngo yande? Yabo na nyina? Yabo na nyina. Kuyibasubiza? Kuyibasubiza. Izo mbaraga muzikure muzi? Impamvu ndayimenya mpageze imyamu mu nyamukuru. Ko baguhishe? Ubundi muba muhehe? Kumuna hano harangaye, dusobanure n'impamvu hano harangaye. Impamvu twanze kubijyana mu rugo ni ukugira ngo nyine mama n'umugabo we batamenya ngewe ibyo ndi gukora. Niyo mpamvu nyine namushyizemo hano. Nawe niyo mpamvu? Yego. Ni iyihe mpamvu wowe? Impamvu nyine ntabwo dushaka ko mama abimenya, turagira ngo tumutungure, kuko twamubwiye yuko dushaka kumuvuza ngo turebe ikibazo afite, arabyanga akajya atubwira nabi. Dushaka kumutungura rero. Mu gihe mama wanyu mwajyanye ifoto ye n'amazina, muganga akababwira ati baramuroze, mwabyakiriye mute? Twumvishe nyine ari ibintu bibabaje, twumva ko uriya mugabo atamujeho kubera urukundo, ahubwo yagira ngo adutware imitungo. Turashaka rero ko bamuvura iyo mitungo tukayisubirana. Ze abantu banyazwe imitungo bira mupangu n'abanyazwe, hari n'abantu bohereza abo bo hanze bakohereza abandi amafaranga bakayarya. Aba bantu izi mbaraga muzikoreye mugaruze ibyabo, yaba amafaranga, byaba imitungo, cyangwa umuntu agashaka kunyaga imitungo itari iye kugira ngo isubizwe ba nyirabyo, mubigenza mute? Twebwe dufite uko tubigenza. Ahari wenda wayicerera mu kanya gatoya, nakwereka ukuntu abana bari busubirane ibyabo, nakwereka ukuntu mama wawe ari bukire. Aho niho ndibuze kugusobanurira imbaraga ahantu zanjye ziva, ubonye n'ibyo bitangaza maze gukora. Ngaho ukora akazi, baza kuri buvure untegere, kora akazi. Kanyurama wowe, tugenda si nta n'ahantu mugira abantu bica ngo mwatsinye, ngo mu mwanya mugiye kumukora surprise. Surprise si ubwo sharega mama w'umuntu aba ari ikintu gikomeye cyane. Hano hantu hakabamo abapangayi? Cyangwa bavuyemo, cyangwa uri kuvuga hano mu gipangu? Nyine hano ndabona ko bavuyemo. Hano nta bantu bari barimo, bavamo. Sister, mu gihe mukuru wawe yari ari muri Omani, mama wawe mwe mubanye gute? Njye twari tubanye neza, ariko hakizamo uriya mugabo we nyine kubera kumuroga nyine, uri kumva ko Zerimo arabona biki? Kamerama. Kubera kumuroga, uri kumva Kamerama. ko yataye Muze. ubwenge. Urimo urakora ibiki? Muze. Byose ndabifashe. Urimo urakora ibiki? Ndimo ndahumanura urupangu rw'aba bana. Ibi ndabona baraba sha, ndabibona ariko ndabimenya, ntabwo napfa gucana gusa niboneye. Muze. Se muze, imitungo yacu koko ubu turayisubirana? Timuze, ibyo bintu uri gukora nibyo? Ese ubu Birakoreka? Nkimara kubona amafoto yanyu muri uwo mani, sinabwiye muzaza mbakorere. Ubu ni ukuvuga ngo nta kintu yubake mutari mwabona gahunda zanyu uko ziteye. No, Ubu imitungo yacu turayisubirana yose? Murabisubirana rwose. Ariko baguwe umufuragiro. Turagira ntaho bigeze bamba, kuko n'abana n'abakunze, kandi mfasha abantu b'ingeri zose kugira ngo bashire agahinda. Uravuga ati umunsi ibyanyu byagarujwe, amafaranga nabaciye yose muzayampa. Uyu mwana wa muri uwo mani yabwiye ko Nanjye nabikora. nta kibazo azagira. Ntabikora. Ubu inote zirahari mugiye kumuha? Turayamuha. Agira gute? Mwese gute mwayobotse inzira z'abakurambere, mwe musenga Imana yo mu ijuru? Imana mama uri hano, ngira ngo niwe wamujyana mu rusengero, nta n'ikintu yakumva. Ngo? Mama. Ntabwo yemera ko arwaye. Bambwira turarwaye, tureka reka, abana b'iyi minsi mwaranasaze se gusa. Urumva? Ubwo rero ushaka kumuvuza, turebe nyine ukuntu byifashe. Uzi Ndakumva. Siko wiciye mu rugo kugira ngo ni urwawe kandi warwinjira. Oya, ntabwo urugo ari urwanjye. Kuko ni urugo rufite umugore n'umugabo. Ndabyemera ibyo, ariko ntabwo umugabo uri mu rugo, niba narimo simbizi. Icyangombwa ni uko abana mbazi nk'abantu batagira papa wabo, umutungo bashatse kuwutwara, ni nacyo kibazo naje gukemura ahangaha. Ngo baranabyandikishijeho. Ngo babyandikishijeho ngo umugabo w'ahangaha umwinjira, niba ngo ari umupfubuzi ntabwo mbizi, ariko ngo niko babyita. Ubwo ndagira ngo uwo mugabo, abana kugira ngo babone imitungo yabo, ni uko ndava ahangaha ikibazo nagikemuye, yaba ari umugabo. Uramutse usanze imbaraga zonyine imitungo, aho ati ngewe ninjiwe ngiye guhamagara ubuyobozi, mufate uno musaza mujye kumufunga. Ntabwo bavuga kuko iri hembe ryanjye urebe iri ngiri ndituma ku isi hose rikankemurira ibibazo. Iri ryitwa gasore, narituma muri Aziya, narituma muri Amerika. Ubu nagiye no kuza ari byose nabirangije byose, ikibazo nabura kiba ndagikemura. Uzi tubonye ibintu umennye, agacuma n'ibiki kimwe, sister ntabwo bufite. Shanjye ntabwo bafite. Ese kuki mwizerera mu baganga bagakora? Reka barakora. Barakora. Urabizi? Sha ndamwizeye cyane. Ariko nanjye hari aho muze ndashaka kubariza izi mbaraga muzikura he? Twebwe izi mbaraga dukoresha twazihawe n'abakurambere, abakurambere bacu ba kera. Sinkubeshye ngo biva kuri Nyagasani cyangwa mu masengesho. Izi ni Nyagasani, zivuka ku bakurambere, kuko twe Aho tuvuka. Muraho kuvugira mu muryango zimwe n'udusuhuza. Ahabaye iki ko ndeba nazi ko ndamwahuye ni Eh? ko mwahuye n'ibiki furaha? Ndakumva mama. Ko ndazanye Ko mama ese umupfumu azanye mu rugo Ntabwo rwawe? yari umupfumu. Ndari umupfumu. Mama, muraho. Muri aho. Ese hari ikibazo kuvugira hejuru, hari ikibazo? Wese Wikanze uyu iki? Ni ikanzu y'umuntu ndaha wahindutse nazi ubwoko Eh? w'umupfumu. Ntabwo ari umupfumu. Uyu ni umuganga gakondo. Uyu ni umupfumu. Ni Uyu dogiteri. Abakobwa banjye bagiye kuzana umupfumu mu buhe buryo batanambwiye? Eh? Eh? Se muze urimo kugira ibiki? Se muze yava, ariko uzi ko nta n'umuntu wafashe mama ya mani n'ibiki? Mama. Eh? Mana. Gasore wa ko gutuma muri Afurika ngo gutuma. Muze koze ibiki? Muze yahagaze. Oya, Hari ntabyo. umuntu w'umumama. Oya, ni umuntu w'umumama, ariko nimuhumure. Mbese Nimuhumure. ukoze ibiki? Nimuhumure, arakira. Oya, muhumure, muhumure. Wande? Wande? Chéri wanjye abaye iki we? Chéri wawe. Mbwira, chéri wanjye abaye iki? Chéri wawe ze. Uyu ni mama wanjye. Uyu ni mama Niwe wanjye. se si chéri wanjye? Ntabwo niba ari Uyu chéri ni wa mwenda wawe. wanywa, uyu ni wa mugabo Uyu niwe wavuga. wamugize gutya. Niwe wamugize gutya. Nawe se umva se. Muze. Muze, ibi ni ibiki uri gukora? Umva se. Niwe wamugize gutya. Muze, ibintu uri gukora hano ni ibiki? Bari mwitonde gasarakira. Eh? Muze. Muze bwira. Umuhumure, arakira. Kuri ibintu mwazanye hano ni ibiki? Niwe wabikoze. Ni njye wabikoze se si umugore wanjye? Itonde, itonde, itonde. Nitonde. Itonde. Murakuzi se mwarasa. Ntabwo muzi se, ariko ni umugore wanjye. Wande? Niko sha. Eh? Umusore nkawe wageze hano ute? Eh, muze rega njye nta byo kuvuga ngo Yamaze kumbwira ko n'imitungo ari wayigaruriye. Twarakundanye Uri umupfubuzi ukaza ku birangije bakwandikaho ibipangu byose. Mwese si umugore wanjye? Uyu ni so. Genda mukundanye. Papa nta nubwo ye muzi. Nyine wowe wakunze kubera imitungo yawe. Umwanya utagaba iso mbere se. Oya. Zano njye sinaje Imitungo yacu hano. niyo dushaka. Umva. Dushaka imitungo yacu. Ntaje hano ariko nanjye mfite amafaranga. Ari hehe? Amafaranga wazanye ari amafaranga. he? Winjira nta kintu wazi. Muzagere mu nzu. Muzagere mu nzu. Mbwira, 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 gasore wanjye. Ngero vuge. Bikango kabahinda, mbwira, mbwira. Ngero vuge. Mbwira neza, mbwira neza. Eh, imbaraga zishyira mu bimera. Se muze bose bagize ibihwinini. Barakira, barakira, baza kwisobanura. Muze arakuri uzakura umwicanyi. Muze uravura cyangwa wica abantu? Ngenda vura. Nese kuki ukoze imbwira? Ariko kugira ngo bampe gahunda neza. Mva sister mubwiye mwana mama wanyu amamuvure. Mwaze ko mama wanyu bamugira ntacyo mwaje kuvuza mama wanyu. Oya, namuvure niba yana. Twakuzanye tukwizeye, ntabwo twakuzanye ngo mugire gutya. Arakira, ni muhumure. Urabona atatangiye kureba se. Haguruka turebe. Ihagurukiye. Habaye. Mva. Eh? Yewe, ngo mukire abana bangana gutya, abana bakiri bato. Haguruka. Habaye iki? Nta kibazo mama. Turakira, nta kibazo. Nta kibazo sister. Mwana mzee, si umugabo aba igihuye nini mu rugo rwe. Uyu we nta kibazo uriya. Aba bana ni abawe? Mama, Abana abawe. tuvurire mama. Uyu mugabo ageze ate? Umugabo sinzi ibyo yankoreye. Kandi iri hembe ryanjye gasore Sinzi ibyo yankoreye yamaze kubwira ko n'umutungo wose wamwandikishijeho, kandi uzi ko abana bari hanze. Umva, Oya, aduhe impapuro z'iyo mitungo yose. Impapuro yagize, sinzi nanjye ibyo yankoreye, banze yaranduye. Kubona n'abadakira. Ese Nari nagiye kwambona araje. Turashaka mugire muzima tubwire byose. Nagiye kwambona araje, mbona mwarangiye yari ari hanze, ubwo mbona nyine araje arambwira ngo tubane, yashaka ibipangu byose. Ubwo rero nanjye sinzi ibintu yangiriye. Ibiki? Sinzi ibintu yandose, ahubwo wa muganga we mumbarisa ibintu yaba yaragize, kuko yangize ikigoryi, nta bwenge ngira. Namubaze. Abananjye nkaba Ariko uko ubwenge butangira Batangiye Iyo gukira. atangiye gukira. Ibyo bababwira. Ahubwo nibyo twakubwiraga utizera. Abana bakabimbwira nkagira barambeshya nyine, ni ukunyanga. Ahubwo mumbarize uyu mugabo ibyo yakoze. Umugabo wawe mbere wa mbere arize? Yarapfuye. Yego. Iyi yarapfuye. Mwese ngo umara igihe kingana iki? Uyu ni nk'umwaka. Umwaka uhita umwandikisha ibintu byose? Iyi. Ntabwo ibyo bishoboka. Ubwo urumva Wari wamukunze ute? Yarandoze, abana banjye barambwira ati mwa mama barakuze. Wakize wowe? Batubwira nabi. Urumva uri kuva mu bwenge? Ubundi Impamvu uyu wabikoze murozi nawe. niwe dushaka kumenya buri kimwe cyose. Kabanze ndwembe ko nawe agarura ubwenge. Mvuze ngo iki? Ndavuze waje hano ufatiye umubyeyi mama w'abano bana, uramuhinja uramuroga. Wa nyamaswa we, uri nyamaswa nkuru ku zindi nyamaswa zose. Ndagira ngo ubwire ibintu Rero biri mu muzehe, rugo. Buretse nkubwire. Gatonde. Nyine narisayidiraga. Narisayidiraga nyine kugira ngo nanjye ubuzima bukomeze. Uko gasore? Oya, nimumubwira. Kambaze gasore wanjye, gasore, gasore, nta bintu, nta nyamaswa yishe muri uru rugo ndi kubona neza mu maso yanjye irahari. Ikintu kiga. Mugabo, ndashaka ujya imbere yanjye, iyi nzu irimo inyamaswa yishemo ariyo yatumye umubyeyi abura ubwenge. Haguruka Oya, njyanye. Haguruka tugende kunyereka inyamaswa. Muzehe, wambabariye. Mbabarira basi. Jya imbere. Oya none. Mbabarira nyizane. Enye. Yizane. Cameraman. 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 Cameraman ngwino. Irahagarara. Mzee. Imbaraga. Iri hehe? Dore inzoka. Dore inzoka. Dore inzoka. Dore inzoka. Kare kare kare. Reka reka reka. Dore inzoka. Kiriya cyo. Tara. Umva, ahita afatana n'ibyo. Ntabwo wemeze. Uhita ufatana n'ibyawe. Ntabwo wemeze. Mugabo. Mama, niba ibintu Mugabo. Dore bana banjye, ibyo yankoreye ni ibi ngibi. Wari ubizi ibi ngibi se? Ntabyo nari nzi. Nyine mwegese umugabo wawe se? Aramwegera asa. Ntawe aramwegera kiriya kintu. Umuti wanjye ntiwemera ko namukubita n'urushyi, ariko ibintu wakoze ni Nabikoze kwa namukundaga. Ntabwo ankunda ankunda. gusa icyo kintu. Eh? Zana n'ibyo ahita asohokana nabyo. Ngo nguti. Hano mutari mwa umuntu waravuze mama wanyu gutya koko. Iki kintu nicyo wahaye mama. Ese ko inzoka yitaye? Muzee, ko inzoka yitaye? Ntabwo n'abandi. Tujya ntabwo abandi. Byagomba kuba amakuru. Byagomba kuba amakuru. Wigenda utambwiye. Byaje eh? Reka njye nisanzure yose ntibanyirukanye, byarangiye, reka Nyine banyirukanye. byaje bite nyine? Ntose uko Uyu nagiye mugambi mubisha wawutekerejeho? Nyine njyarimo kwisayidira kugira ngo mama afite ibintu byinshi arankunda. Ntabwo ari kugukunda nta kintu ukoze nyine, kandi biriya ni ibintu. Bamara abapfubuzi bategura umupfubuzi ahangaha utwara ibipangu by'abana. Ntabwo nzongera gupfubura. Wari uzi arindituma ku isi hose rikagenda rimbwira, baba ari abagome, baba ari abagize niyo bari kuza kukigurisha. Nabonye urusha papa. Arusha papa, reka. Ninde wabiguye se biriya bintu? Ko usize se inzoka? Papa wabidaze. Oya, nza bazambi. Oya, aragenda. Kora aho twemye kaka. Muzee, Karame, karame. ko nteye ubwoba. Ntabwo ari ubwoba, ntabwo ari ubwoba. Tugomba kuvura abantu b'isi yose bakishima bakanezerwa. Ngo iki? Babaze ko hari n'amafaranga atanu bigeze bampa, ariko barambwira ati nidukorera ibintu Tuzahita twishyura. Bahita banyishyura, ahubwo ubu baba bayampaye. Umva. Kandi uriya mukobwa Mugaruke arabajya hano, n'umuntu mwiza. mugaruke hano. Mama wanyu ntazutse, bari baramugize ikigoryi, waragiye ukunda Urabona ko ibyo abasore. twakubwiraga ari ukuri. Urimo kwiyumva? Abana nakize rwose, ubu ndashima Imana ko uyu muganga yakoze. Nari nakwanze kuri umupfumana banjye bazanye abana banjye bahoraga bambwira ati mama barakurose, nawe twumva ukuntu imitungo umugabo ayigabiza ari iyacu. Babwira ati bana banjye simbashaka, mugende mujye gushaka iwanyu rwose simbashaka. Yajyaga akubita murumuna wanjye. Uzi ukuntu yahoraga ambwira nabi, Nkabamenesha nabikubwiraga ariko nkabirukana. mama. None abana banjye bana murakoze cyane ko mwashatse ubwa Wenda mboye kiriya kintu numva ubwoba buranyishe bazanye. Ese kiriya kintu cyabaga he? Nanjye simbizi, ubwo urumva yari yaragishyize mu nzu, yaragitabyemo kugira ngo njye mbona ari igihushi. Reba nawe ibi bintu byose yari yarigabije byose. Ese Murakoze Karame, karame. bana banjye. uno ari umumama mwiza ariko. Bakubonye ko ibyo Ukuntu ari umubyeyi Abana mwiza se. mwarakoze, Abantu murakoze b'iyi minsi cyane nabo ni ukuri. batuvana. Wajya guheza se abaganga bagakunda. Ntabwo nabizeraga, niyo mpamvu sinahamagaye Furaha se mubaza ati umuganga umuvanye ibi ni ibiki muzanye uzanye hano mu rugo rwanjye, none dore yaje Kuba bamuzanye bamuhishe. Ni ukuri bakoze. Kuba bamuzanye bamuhishe. Urumva abana banjye. Arimo arakureba amazi ku mazi cyo mubona. Bari kwishimira ko baza kukuvura cyangwa Ntabwo nari kubyemera, ntabwo nari kubyemera. Abana banjye babihishe kugira bamusane Tumubwira ngo bakoze. tumuvuze akanga, tumujyane kwa muganga ka ngo Kuko ntabwo abana arwaye, banjye ni urumva muzima, bari bazima, bo ntabwo yari Amafaranga mu yakabaro. bihugu byo hanze cyangwa muragurisha igipangu mu nyishyure cyangwa murahambira inzu imwe. Mwese twavuganye amafaranga, icyo si amafaranga. Ni amafaranga. Yego. Iravunyishe nta bya sheke nshaka, ndajyana ku maso. Umva se, Amafaranga reka nkwibarize. ndayaguha. Reka nkwibarize, hari abantu badukurikira hano, tuba ibinyamakuru bitatu. Ndabyemera. Abantu bari gukura n'abantu bagiye batandukanye. Izi mbaraga muzikure kuvura n'abantu bari mu mahanga? Kereka abari hano mu gihugu. Yego. Hari abari muri Afurika. Yego. Hari abari i Burayi, hari abari muri Aziya, hari abari muri Europe, hari abari hose hagiye hatandukanye. Imbaraga urahaguruka hano ugatega indege ukajyayo, irihe banga ukoresha? Ntabwo mpaguruka. Abantu muri Afurika urumva nashyizemo n'u Rwanda rwacu, ni ukuvuga ngo abangaba mbavura ku manywa, abandi mbavura nijoro nkoresheje, navuga ko hari sinzi ko nabyita, ntabwo ari ikoranabuhanga, ariko mbahusha imbaraga zanjye nasibye n'abakurambere. Igihugu kirakuzi ko uri umuganga banditswe? Igihugu kiranze. Bafite ibyangombwa? Urugero nkamwe tuvugana, ndabizi ko muri abanyamakuru, ibitangaza hoze babirebaga. Twasanze umubyeyi atabona, twasanze ibintu bitabye mu nzu, kandi baza aba bana bampagaye bari hanze. Ubu tuvugana nibwo ngeze mu rugo rwabo. Wabonye ko nabanje kurwinjiramo, mbanje kugangana kugira ngo nanjye ntaza guhumana. Ariko imbaraga zanjye nawe n'abakurambere, ubundi twebwe Kugira ngo noneho duturuka mu Karago. Eh? Duturuka bita mu Karago, Tanzania. Yego. Uri muri Tanzania? Yego. Naje kugira amahirwe ndatembera ngera hano, ndakora kandi abantu bakanyizera. Ubwo ni iyi video cyangwa ibi ngibi biri hano nibyo bizabacungura mu rukiko kugira ngo nimujya kuburana ibyanyu muzabihabwe neza? Oya, icya mbere cye nuko atuvuriye mama yari yarataye ubwenge, akaba agaruye ubwenge, akaba Wivunika yemera. Wivunika ibyo mukoreye agenda na niko azabikora, azanye impapuro wamubwiye. Nese muze kuwinjiye Imana akazana ibirozi, yanazagaruka akazana n'ibindi birozi, nicyo ugiye gukora muri ino nzu y'abano bana babagamo kugira ngo ntazajye undi muntu uzongera kubateza imyuka? Iyi nzu ndasiga nigangahuye. Ndashaka ubikore mbere. Urabikora ndeba, ariko n'ibyivuga by'impapuro byo uriya azazana n'umuhamagaye, nta nubwo bizarenga kuwa kane atarazizana. Wambwiye ngo hari n'imbaraga mugira na za manza zananiranye zikarangira vuba. Ariko ntumeneshe ibanga, iryo ni ibanga ryacu. Siko nanjye mbyumva. Kugira ngo azamfatire ku rukiko se, wenda n'abantu dushobora gukira imanza twibiri hariya furani. Yego. Umuntu akajya mu rukiko. Wimeneshe ibanga, uzaze dutarame ngurire akantu. Tuvuge nk'umuntu wanyambaye amafaranga yawe cyangwa n'ikindi kintu ufite ikibazo cy'inyatsi, cyangwa nanone rero akamvugira abakobwa bashiki bawe. Oya, Hari abajya mu mihango idashira. Ibyo nakoze Hari inyatsi. Ibyo nakoze bibonye, niba ushobora kunyemera uzaze dutarame, nzakubwira Nyine ibindi. banza umbwire, inyatsi urazivura? Yewe, kumenesha ibanga nta kintu mpaye se. Ese ikintu cya mbere ni amakuru? Oya, amakuru ndayemera, nayaguha. Umupase se? Mpasa akantu maze nkumenere ibanga, ntabwo ari ruswa, ntabwo ari ruswa. Ubwo rero njye kubera ko ndi mbonera rubanda, ugiye gutuma nkugurira akantu, eh? Agatike se hari kwasiteri ujyamo? Ndashaka umbwire byose, akira utondagura abantu uvura. Hari abafite indwara zidakira. Umva, indwara ntarashobora. Hari n'ababuze ababyeyi bahari. Umva, indwara mvura ndakubwira. Hari n'abana bangaye bataye ingo z'iwabo, hari n'abana banze gusubira mu rugo iwabo, hari n'ababyeyi barera abana, bamara kurera abana bakagira gute, bakava iyo ngiyo bakagenda bagata ingo zabo. Bariya bana rero ni umuvumo. Hari Hari umuvumo. Singugura akantu se? Aha wakangurira ndabyemera. Ngo bimbwire byose. Dore ikintu cya mbere ubanje kumbaza ibintu by'inyatsi. Yego. Ushaka gukira inyatsi se urayigira? Nanjye nirebye Cyangwa se nsanga abanzi bayigira. Nanjye nirebye. Ariko urabanza Nayo bagira inyatsi. mbonye simenya Abarundi abanyuze. bagira inyatsi se? Benshi. Bangahe? Uko mvuye umubyeyi. Ubu se n'umubyeyi abona nta nyatsi bafite? Uko mvuye. Ubu urabona, reba ukuntu yambaye n'ibipanga Ariko afite. irarangiye. Reba umukobwa ukuntu ameze. Irarangiye. Yikoreye isi inyuma ye. Nta kibazo, ni Imana yamutatse. Eh. Ko natwe iyo dukora byose dushyiramo n'Imana. Ko nuko hari amaponezi Imana yo hanze. y'abakurambere. Ngaho mbwira abo Yego. abantu uvura Ibyo twisoreze bintu n'ugira ngo- njyewe nshobora kuvura abantu bafite inyatsi, nshobora kuvura abagore babuze abagabo bakababona. Ehe. Ibindi rero tucara dutarame tuganire. Nyine dusase inzobe. ya mihango idakama Imihango nayo bijya idakama. bibaho, kajya kwa muganga wa Ibyo ni kizungu ibyacu umuntu bakamuvura. asoroma hano burya ngo utazi nyakatsi ayiryaho, na hano biba bihari, yego. Utazi iki? Utazi iki? Utazi nyakatsi ayiryaho. Ni ukuvuga ibyatsi byose byubahwe. Byubahwe. Uba ufite imiti wenda wama nkanywa cyangwa iyo nakisiga? Yo kwisiga yo nayibona. Tuvugira abanyamahanga rero batabona uburyo bajya ku kibuga cy'indege ngo imiti bagereho, ngo ni nijoro. Abanyamahanga bavura nijoro. Nijoro ndarituma rikazerera igihugu cyose, rikazerera isi yose, rikazerera. Nabona umuntu ufite ibibazo, yanyohereje amazina, akanyohereza ifoto, ndamuvura uwo nguwo. Yabaye ngombwa nafata n'ihembe ryanjye tukajyana Hehe? aho ngaho mu bihugu byo hanze. Kubera iki utabonye noneho ifoto? Ifoto N'amazina utabonye? Ntayabonye gusa namuvurane ntabwo byashoboka. Ubwo ni ifoto? Ni ifoto. N'amazina. Amazina ye byaba ngombwa. Ukajyana ihembe? Kubera ko ari nijoro, ihembe ryanjye turakambakamba tukogoga ikirere, nawe nkamuvura. Kubera iki muvura nijoro se? Cyangwa si ngombwa nijoro no kumanywa? Ntabwo ari nijoro, no igihe cyose tuboneye. Nanjye mfite abantegeka. Iyi gasore yanjye yo mu kargo k'Abahinda aho ngaho za Tanzania, iyo ari integetse twogoga ikirere tukahera tukavura. Kandi tukara tugarutse nta kibazo tugira. Hari abarwayi mujya mugira baza ko babasanga aho mukorera? Oya, twebwe baraduhamagara gusa, yego. Mukabavura? Tukabavura. Aho rero hari ikintu nakubajije ngo uragiye gutya gusa, nihagira undi uzazana ibirozi hano cyangwa ugiye kugangahura hano? Iyi nzu nasiga nyigangahuye. Reka nshobora no gushishota nkareba wenda hashobora kuba hasigayemo n'ibindi, ariko ntabwo ryambeshya, ntabwo ryambeshya. Irakwereka iki? Iranyereka ko ari amahoro. Avuga kugangahura si ngombwa? Kugangahura ni ngombwa. Ganga nkora umunota umwe, sigaranye umunota umwe. Abanzi bashobora kugaruka. Gira icyo ukora turebe. Ukuye yaje. Ubundi ko mbona nta Ndagikora. ko mbona nta miti ufite. Nyine ndayifite. Eh? Ndayifite rwose. Muze tujyane ariko. Tujyane rwose urebe. Eh? Nze ndayigangahura. Eh? Cyane rwose. Mfite umunota umwe wonyine. Aha. Ngo iki? Ako kantu bakitaga kuki kera, ko mbona atari ubwa mbere nkabona? Aka ngaka se ko ari imbere y'abakurambere, bayita ikigeni ubundi mu Kinyarwanda cya kera. Bikorera. Wanze wenda guhumanuye, nta mwanzi uzongera kugaruka aha ngaha uko byagenda kose. Nta bizinjira. Madamu, si ngombwa kwirirwa mujya no mu nkiko. Ntabwo ari ngombwa kwirirwa bajya mu nkiko kuburanura mu senzi wari ukabije urugo rw'aba bana. Ni ukuvuga ngo n'impapuro muzajya kubona mu ntara zizanye, yewe no mu kuburana ntabwo azahingwa ku rukiko. Ngo iki? Uko ariko kuri nkubwiye. Izo ni imbaraga gusa. Izo ni imbaraga zanjye z'ihembe ryanjye. Tubyizere neza. Byizere neza cyane. Mbese ntabwo ureba. Eh? Najya utabona. N'undi ntabwo wari uzi ko wakira bitewe None urabona wari umeze. kubera Umuntu ni uwo kwizera. kubera imbaraga zanjye. Kuva wavuka wigeze ujya mu baganga ba gakondo? Oya, naranabangaga, narabaziraga cyane. Ubu ngubu? Ubu ndabyemeye ko bavura umuntu agakira akagaruka umuntu. Sister, aho muhera amafaranga simba mpari, ndagiye. Wakoze kuma amakuru. Siya nawe wakoze pe. Kandi uzakomeze no kumbwira aho byagereje, harya ntazanagaruka mumurata amashimwe. Cyangwa se n'izo mpapuro twazibonye. Hari imana zo mu isi no mu ijoro. Cyane. Ze. Karame, karame. Courage. Murakoze cyane. Nanjye kangiye kugira ibindi nkora. Mujye mundangira abandi bakiriya. Imana ibarinde, tuzasubire muri ibiganiro. Ubwo nomero namuze nazabishaka tuzashyira kuri screen, natabishaka muzahurire ahandi. Hasta la vista.